nyuma yaho nza kugira ariko okay kubera ibintu kuba byinshi mu mutwe hari byo nagiye ndengamo hari byo nagiye naruka kubera ibintu kuba byinshi mu mutwe cyane ntangije numvaga nkabo bana babamayubu njyewe sha mva bandusha agaciro umvaga bandusha agaciro nkavuga se basi habuze n'usa ngavuge ngo ufite ikosa bigaragara ndabyibuka anko yakwangira amaze kugira yaramaze kundihirira ku ishuri avuye ku ishuri atanga school fees samana barangije nimugoroba yaragiye mu nka hari ahantu habaga inka zo kose gukura mu ifamu arangije ajyayo abashumba bari barwanye arangije aragenda ajyayo ni ibintu bibi cyane mu by'ukuri hari igihe ibintu bitekereza ukumva wanze abantu baba mama ukumva bitumye ubanga hari nibyo utekereza ko wenda kuri side ya papa wawe watekereza imikorere y'abagabo ukumva bose urabanze nangije ako nkabireba bikancanga nkabuse ndi mwisi imeze gute ndi mwisi irimo abantu basi ariko umutima wanjye numva n'ubundi warashaririye wongeye gusubira hahandi wenda inkuru kwisubiramo biramvuna cyane mu mutima uko bisa kose nubwo umuntu aba afite ibikomere nyina w'umuntu aba ari nyina w'umuntu yego ariko afite akamaro gakomeye natera induru kugira ngo wenda numve ko naruhuka mu mutima natera induru nyine natekereza wenda ndi nka njyenyine bituma nsa nkwigira hirya numva n'abantu ntarimo kuvuga ngo wenda ntawe urimo kuvuga ngo ese gate si bimeze bite ngo numve wenda arashishikariye nkavuga ko se kubera iki abantu bose nzajya mbegera ari ukubihomaho uba wumva ari iwanyu nkajya nkahakumbura cyane yego No. Zaburi nshya. Yes, bakunze ba Zaburi nshya, twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo, turabifuriza amahoro y'Imana ngo abane nawe. Nitwa Blaise Ntaganzwa. Hanyuma imbere yanyu murahabona umwana w'umukobwa mwiza cyane, ushima Imana, ufite akanaterere keza, imbeho yishe. Pole sana. Uraho neza? Yego, ndabona. Yesu ashimwe cyane. Amakuru? Ni meza. Meze neza. Ndagira ngo usuhuze abantu badukurikiye kuri Zaburi nshya, hanyuma numara kubasuhuza, ubibwire tuze gukora ikiganiro abantu bakumenye. Yego. Ni karibu. Murakoze cyane. Nitwa Gatesi Ivona. Yego. Yego. Umwana w'umukobwa. Umwana mukobwa. Yego. Uteranira hehe? Umukristo? Yego. Umukristo. Umukristo ndakijijwe. Usengera hehe? Navutse ubwa kabiri. Yego. Reka rero dutangire dusenga Imana. Impamvu ni tuba tubaza ahantu usengera no kugira ngo abantu barusheho kukumenya, n'igihe umuntu aba ateranira niko abantu benshi batamuzi. Iyo umuntu atanze ubuhamya nk'uko rero bituma abantu wenda basenga nawe barushaho kumuba hafi bitewe n'ubuhamya aba yatanze. Usengera he rero? Itorero ryanjye Assemblee de Dieu. Yego, hagana he? Agasugi. Igasogi. Yego. Aha. Iyo torero ryanjye. Yego. Ndagushimiye cyane. Reka dutangire dusenga Imana hanyuma dufate umwanya tuganire. Imana turagushimiye cyane. Tugushimiye cyane ko waturinze kandi ukomeje kutugirira neza.
izina rya ni ryo kandi cyagwe hejuru gushimira uyu munsi utwongereye kugira ngo tunezererwemo kandi tumukoremo umurimo wawe waduhamagariye nyemero z'ubane natwe dusabye umwuka wera mwinshi kugira ngo bikuri twebwe hanyuma iki kiganiro tugiye gukora abo rero kukituyoboramo kugira ngo icyo wagambiriye gukora muri kiganiro gikore ushobora kuba ari cyo ugambiriye gukora ku bwa gatesi birashoboka cyane ko ari cyo waba ugiye gukora ku bwanjye birashoboka cyane ko ari cyo waba ugiye gukora ku bwa badukurikiye icyo ushima kandi ushaka ari cyo cyo mu izina rya Yesu amen. Aha hanyuma gate nge nawe twaraganira twafashe umwanya uhagije wo kuganira utangiza ubuhamya bwawe umva no ubuhamya bukomeye cyane ariko kandi igihe kirageze kugira ngo usangize abantu badukurikiye n'ubuhamya ntabwo biri buze koroha nyine kutuganiriza bitewe n'ukuntu ubuhamya bwawe bukomeye ariko abantu badukurikiye baze kwihangana bagukurikire bagutega amatwi bakumve hanyuma dutegereze ikimana izakora reka rero dutangire ubuhamya ku buzima bwa gatesi avuka duhere ku buzima bwawe uvuka ndakunda kubwira abantu ati buri muntu agira amateka y'ubuzima bwawe yaranyuzemo atamworoheye ariko hejuru y'ibibazo haba n'ibindi reka dukurikire gatesi rero gateni karevu urakoze cyane amazina nk'uko bisanzwe ni gatesi Yvonne umwana w'umukobwa mvuka mu muryango w'abana benshi yego kwa mama bukana n'abakobwa bane kwa papa mvukana n'abandi nyine n'ubundi so ndatangira nyine mbabwira nk'uko mwambajije kuvuga kwanjye mama wanjye na papa bafite umwana mukuru umukobwa ari we sista wanjye ni mukuru afite umukobwa mukuru njyewe rero mama nyine yaje kubyara uwo mwana umukobwa wenda kubera kutumvikana ntabwo nzi icyo bapfuye aragenda ashira imyaka myinshi mama wanjye sista wanjye mukuru yego ariko ntazi njyewe ntazi kutumvikana kw'ababyeyi ntabwo umuntu aba abizi ibyo ari byo aragenda urumva nta n'ubundi ntakavutse sinamenya ibyo ari byo so nyuma y'imyaka myinshi yaragarutse nka 13 yego aragaruka aha mbo ndavuka yego oya ndumva ntago njyewe ntago nabimenya nk'uko babivuga amateka bavuga yuko yashatseho umugore akagenda niko mbyumva yego hanyuma mama aza kugaruka nyuma y'igihe kinini nyuma y'imyaka 13 yego ariko afite nyina afite undi mwana abyaye ahandi yego ubwo yari yarawe aho yari yaragiye yarashatse yego hanyuma aza nyina agarutse nyuma y'iyo myaka araza nyine ndavuka ndavuka amaze kuvuka nyuma nko gucuka aragenda niko bambwira aragenda ndi mutoya kuko uwo nkurikira afite imyaka ndamurusha imyaka ibiri yego unkurikira ndamurusha imyaka ibiri urumva turakurikirana ko yaragiye nagiye yaramubyara mba aho ngaho na nyogokuru na papa wanjye mama wawe wenda ni ukugira ngo tuze gusobanukirwa neza bamaze kugaruka bamaranye imyaka ingahe nyuma y'aya myaka 13 yari yaragiye urumva kuko yagarutse nkavuka birashoboka yuko ari nk'imyaka ibiri yego kuko nari ndi mutoya yego maze kuvuka ahita yongera aragenda yego bapfuye ikese ntago mbizi ibyo ababyeyi nibo baba babizi ibyo bapfuye ngo ntago bigeze babasha kumvikana yego simbizi ariko nyine uko ugenda ukura niko ugenda umenya
impamvu ugenda umenya umubabyeyi bawe uko bisa kose ugenda umenya uwo rufite amahane cyane uwo rufite amakosa ugenda ubasha kubamenya kuko uko bisa kose ndumva nta mubyeyi w'umumama wake wagira wapfa gusiga umwana we yego kuko njya numva yuko mama ngo ajya kumfata ngo antware ko papa yagize yamurwaniye nawe nyine urumva ni mu buryo bwo kumuhima nyine agende nta mwana ajyanye yego mbaho ngaho na nyogokuru byara papa kuko ndibuka ko bajya bambwira yuko najyaga nonka na nyogokuru yego ndakura imyaka itatu iragera ine itanu itandatu umunani iragera ariko wa mukuru wanjye wundi we urumva yari mukuru ntago yabaga mu rugo kenshi we yarazi aho mama aba yego yarazi aho mama aba akageza akabimbwira nk'umwana umaze kugira imyaka umunani uba uzi utangiye kumenya ubwenge hanyuma mama numva ngo mama arahari mama ngira amatsiko yo kumenya mama ariko urumva iyo abandi bana baba bahamagara ababyeyi babo nawe wumva ufite amatsiko yo kumenya ngo ese ngewe mama abaho niba baba hehe ese mama niba baho aba hehe ukagira amatsiko y'ibyo bintu byose rero nta kindi kintu nakoze kuko urumva iyo uri mutoya nta burenganzira uba ufite bwo kuvuga ngo wenda ntware njye kureba mama cyangwa se mu gihe bo batabyibwirije nk'abantu bakuru ngo be bagutwara so nta burenganzira uba ufite noneho ikintu nakoze ngewe nakoze iki naracunze ndatoroka utararenga aho ngaho icyo gihe wabanaga na papa wawe nabanaga na papa wanjye na nyogokuru wanjye kuko nyogokuru wanjye nubwo yarapfuye aho yari yaramaze gupfa yari yarapfuye yego hanyuma se papa wawe nta umugore we yari yashatse muri iyo myaka yego yari yaramushatse cyane ndabyibuka cyane kuko nyogokuru amaze gupfa nibwo yashatse undi mugore nyine ibintu bibi cyane nkora ibintu bibi cyane nyine urumva umuntu utarakubyaye akenshi biragora hari ba mukase babi hari n'abeza babaho kuko ntabwo bose babacira urubanza hari ababa bafite umutima wa kimuntu urumva nk'umwana iyo umuntu ari mukuru niwe ubasha kumukontorora akamutwara uko ashaka nari naramenyereye nyogokuru nyogokuru wanjye niwe nari naramenyereye nta mutima mubi nyine afata nk'umwana nkamenya ko ari umubyeyi mba muri ubwo buzima nyine igihe kimwe rero namaze kumva yuko mama ahari nzagutoroka hari ahantu hari udutaxi kuko twari dutuye ahantu ntabwo hari kure y'umuhanda cyane aho ni hehe mwari mutuye ahantu mu bice byo mu mutara agatare ndagira ndatoroka ndabyibuka ninjira mu modoka urumva nagiye mvuga ngo mama ariko ubwenge nari mfite bwari igitangaza kuko ndibuka ko nababwiye ngo abantu ninjiye muri taxi ndababwira ngo ndashaka kujya mu modoka irimo kujya muri iki cyerekezo nyine mbereka yego ndayifata ninjiramo kuko hari abantu baraba bakumva yego barambwira ngo ufite amafaranga ndavuga ngo oya nta mafaranga mfite barambwira ngo rero ngo sohoka ndavuga oya ndashaka kujya kureba mama shoferi aramubwira ati mureke umwana aze tugende arandika ninjiye imodoka amaze kwicara mbona abantu hanze nabo sinzi abantu bari bagiye baransohora mu modoka bansubizayo umwe amereza undi wari uri hanze arantwara asubiza mu rugo barankubise mukaso
barankubise ninde ugukubise papa papa ngo natorokaga njya he barankubita umukore barankubita uko kenshi nago yaba nago papa yakundaga kuba ahari cyane mu rugo akundaga kuba yagiye kwasigarana akamubita akamureba ibintu bibi cyane aho hari ndibaza yuko arimo kubibona noneho inkuru iza kugera kuri mama yuko natorotse ngiye kumushaka mama arababara ara aza kuza asanga ndanarwaye arafata arantwara nyine asaba papa arantwara ndagenda kwa mama ntangira kwiga urya uko bisa kose nubwo umuntu aba afite ibikomere nyina w'umuntu aba ari nyina w'umuntu ariko afite akamaro gakomeye nagiye nashyitse kwa mama numva nari ndi muto ariko ndi umwana uzi ubwenge imyaka icyenda ndagenda mbayo tutangira kwiga ko kwa papa nari ndi ntabwo nigaga nk'uko bikwiriye yego ntabwo nigaga nk'uko bikwiriye kandi mu by'ukuri papa nta kintu navuga ngo yari abuze oya mu kintu yari abuze ku buryo nareka kwiga cyangwa se ku buryo nakicara mu rugo yego kuko n'abari bagize n'abantu bose bari bakenye indibaza bigishaga abana babo yego nda nyine mbaho ngaho kwa mama nangira kwiga numva ndishimye cyane nta kibazo aho ngaho ho mama yashatse umupapa waho ambera umubyeyi cyane umugabo we ya ambera umubyeyi pe nta kintu namugaya nta kintu namushinja nyuma yaho nyine yaje kwitaba Imana arapfa iya ariko yambere umubyeyi ibyo nari maze kumumenya mumbabarire ntabwo biba byoroshye kubisubiramo urumva natangiye kugira ubuzima ndavuga noneho ubwo mbonye kwa mama reka ntangire nyine ndiga njya ku ishuri ndatsinda pe nari umuhanga pe ndi umuhanga niga ngatsinda cyane abanyigishije barabizi barabizi naratsindaga pe ubwo ndibuka ntabwo najyaga ndenga abana batanu najyaga ngera muri batanu igihe kiza kugera rero biba ngombwa yuko na papa n'uruhare rwe rwajyaho urumva ahantu barakuriye uko bisa kose iyo wakuriye ahantu niyo uko bagufata kose uba wumva ari iwanyu nkajya nkahakumbura cyane yego noneho mbayo nabanaga n'umwana sisita sisita ubu ngubu mukuru yari afite umwana twabanaga twakutanagaho imyaka mikeya tukajya tugenda mama arambwira ati rero niba yakumbuye mu rugo nta kibazo ni kwa papa yego kwa papa se kwa papa gute kandi umva
umugore we yaragukunda. Ya narahakumburaga ikintu cyatumaga makumbura niki. Nakumburaga wa mwana wa sister wanje. Niho yabaga. Niho twakuranye. Turi kumwe. Nta bibazo byinshi nyine. So nza kugira rero nza kumukumbura ndagenda njyayo mama rwose aranyohereza ndagenda njyayo ndibaza niwe wanzanye yangaruye yaranzana angaruye yaranzana nari umuntu amenyereye kunywa amata cyane kurya ntabwo nabikundaga nkunda amata cyane kandi menshi noneho ndangije nsubira kwa mama nyine nongera njye kwiga ariko ngenda nkura nza kumenya famiye yo kwa mama ego nza kuyimenya nyine ndabamenya abantwarayo ariko bakesi bose abo nashoboye kumenya narabamenye yego so ndibuka namenye sister wanjye uwonsa nkaho navuga ko nkurikira bwa kabiri ego ndi mu wa kane ego narindi mu wa kane nibwo narindi mu wa kane primeri ego nibwo yarashatse we ego nibwo yarashatse yashatse ndi mu wa kane primeri biba ngombwa yuko tuzajya kubana yego ngombwa yuko tujya kubana mama nyoherejeyo nk'umuntu nyine umubyeyi utwite ansaba mama njyayo akurumva ntabwo twigeze tureranwa sinigeze mumenya mbere ya ndagenda njyayo turabana ndakomeza kwiga njya mu wa gatanu primary n'ubundi dukomeza turabana nigiraga kabarori ndagenda kwa mukuru wanjye turabana ndumva nari ngiye mu wa gatandatu nako nagiye njya mu wa gatanu mba mu wa gatanu njya mu wa gatandatu turabana hanyuma igihe kiza kugera aza kwimuka umugabo yabaga hanze aza kuza biba ngombwa yuko yimuka azina i Kigali so ndasigara ariko agiye kugenda urumva twari turi mu kiruhuko twari turi mu kiruhuko ariko tuzakora exam ya leta primary 6 hari umumama twari duturanye wari umwarimu wigishaga ku kigo nigiragaho wari inshuti ya sister wanjye amubwira yuko njyewe nza gukora exam nzakora mbiwe ego ndangije biba ngombwa yuko njyewe nsubira kwa mama bo baza i Kigali hanyuma ariko nsiga narujuje nyine umunsi wo kugira ngo tuzakore rero barampamagara ndibuka nari byari ku cyumweru ndi mu rusengero barampamagara barambwira bati uzaze gukora hari nimero nagiraga najyaga mbahamagaraho n'umuntu twari duturanye natwaye nimero yo ku ishuri umuntu nibashaka bazambwire barampamagara so ndagenda ndazamuka njyayo ariko ngenda niteguye yuko ndi bujye hahandi ko wa mama witwa Bicaniro yitwaga Bicaniro wa mama ndibyibuka ngenda niteguye yuko hariho nyine ndi bugende nkaruhukira arumva n'ubwana bwinshi numva nta kibazo ego ndagenda mu by'ukuri nashyitseyo byari nimugoroba bwari bwije byari saa kumi n'ebyiri ndagenda nyine numva harakinze nicara ku muryango ndategereza ko abantu bari buze wapi ndategereza saa moya ziragera saa mbiri
saa tatu ziragera negereje abantu nzi ngo bari buze hahita haza umumama wari utuye haruguru araza arambwira ati se ko wicaye hano ndamubwira nge negereje abantu banga arande baranyitegereza abona nyina aranze ambwira se ko ndeba nkuze arambwira ndavuga ye ni njyewe none se ninde wakohereje hano ndamubwira njyewe barambwiye ngo ninza gukora examen nzaze mbe ndi hano muri runo rugo ndi kumwe nabo mbimubwiye nyine nk'umuntu waruze amakuru yaho ko n'abantu baheruka bo bari baragiye bari barimutse baragiye numva bwari bwije na wenda nta handi hantu uvuga ngo narinzi uwo mama nyine anwara mu rugo iwe numva ariho nakoze ngira niho nakoze ibyumweru bibiri byari bisigaye ngo dukore niza ariho mba nkora examen ya leta birasoza bahandi homba ariko kubera ko bari bamuzi nyine bari bazi sister wanjye baramuhamagara baramubwira batse umwana ko yaje gukora examen ya leta wamenye yaraje ahantu ho yari kujya sanga na abantu bahari bari baremutse cyo giye nari ndwaye n'igifu barambwira bati genda arababwira ati nimumwohereze noneho azamuke aze inaha i Kigali baranyohereza ndazamuka ndagenda mbayo ndibuka byari mu kwa cumi ndibaza byari mu kwa cumi ndagenda ndanatsindwa icyo gihe kuko ndabyibuka ko natsinzwe ariko atari uko mbuze ubwenge ndatsindwa gusa kubera hari ibintu bigenda biri mu mutwe wawe kuko kundi ko nakubwiye ibyo umugore wa papa yakoraga yankoraga ni ibintu bibi cyane mu by'ukuri hari igihe ibintu bitekereza ukumva wanze abantu baba mama ukumva bitumye ubanga hari nibyo utekereza ko wenda kuri side ya papa wawe watekereza imikorere y'abagabo ukumva bose urabanze noneho ndibuka mu kwa cumi haje kuba akabazo ari nabwo nyogokuru wundi yashajemo ndabyibuka ego ndamanuka ndagenda bantwara mu Mutara kuko hari akaduruvayi kari kabayeyo mu rugo kwa sister hari akaduruvayi kari kabayeyo arambwira ati rero ngiye kukubwira ibi bintu mu by'ukuri ndabivugisha ukuri ko hari ibintu biba byararenze umuntu aho kugira ngo noneho umuntu yumve umuntu amutega amatwi basa abashe kumwumva ahubwo kumva ari we munyamafuti kandi mu by'ukuri atari we wateje ibyo bibazo bikakuafekta so haba akaduruvayi barambwira bati rero ibintu byabaye hano nihaza abapolisi wowe uvuge ko byagenze bityo kandi natekereza ibintu byabaye ko jyewe byabaye mpari mibereye umva sindi bujye kubeshya mu by'ukuri byagenze gute ni story ndende n'ubundi buzima bwabo ego ubundi buzima bwabo si ngombwa kukugira kubivuga nta mpamvu ego mva ndahangayika barambwira ati sister arambwira ati rero urabivuga gutyo ndavuga ati ngiye ntabwo ndi bubivuge gutyo ahita ambwira ati mva gira vuba ndibuka n'imyenda narayitaye arambwira ati gira vuba ancishaho ndagenda bamfatira imodoka ndamanuka ndagenda njya mu Mutara
ikintu cyaje kuntera ubwoba nkumva bigiye bimpungabanya ukuntu urumva iyo uri umwana hari ibintu utabasha kwakira ako kanya uribaza yuko polisi yakoze iperereza bakava inaha i Kigali bakansanga Mutara nyine numva ngize ubwoba mbona abantu ngiye kubona mbona polisi mu rugo baparitse mu marembo kije portail yari kinguye bansanga mu rugo baraparika hari ikimoto hari ikimoto cya polisi cyari gihari hari imodoka za polisi ego zari zihari na pandagari hari imodoka isanzwe hari na pandagari n'ikimoto nyine hari abapolisi bakuru si ego ndibaza uko bisa kose nabo barabyibuka nibazabibona bazabyibuka ndangije mva nagize ubwoba bwinshi ubwoba buranyica mbese mbura amahoro barambwiye barazi kuko baraje bahita bavuga ngo turashaka umwana witwa gushyana gutya anko wanjye yari ahari arambwira ati rero ngwino abapolisi nimba agiye kubaza ibibazo uvuge gutya na gutya cyokora ndibuka umwe mu ba anti banjye murumuna wa mama niwe wavuze ati ariko murabeshya ibiki uvugisha ukuri ko byakabaye uvugisha ukuri nta mpamvu yo kujya kubeshya beshya banwara ku murenge gusa icyo gihe afite imyaka ndumva nari ndi nko mu myaka nka 10 na yego banwara ku murenge bankura mu rugo baragenda abapolisi bakuru ndabyibuka barapolisi bakuru baragira hari n'abato bari bahari urumva banyinjiza muntu uza mu cyumba bakajya bambaza ibibazo umupolisi umwe mukuru arabanza ambaza ibibazo ndamwibuka witwa ambaza ibibazo arandika ku rupapuro ndamubwira uko byagenze byose maze guhaguruka nyine babonaga afite ubwoba bwinshi cyane bama amazi yo kunywa maze gusohokamo bahita banyinjiza ahandi noneho nsanga ubundi mupolisi nawe arongera nanone ambaza ibibazo nanone bihuye nabyo wa wundi yambajije byose nyine mbisubiriza icyarimwe kuko uko nabivuze kwa kundi aba ariko mbisubiza sinagira na kimwe nkuraho ndabisubiza barangije barambwira ngo humura nta kibazo tujye mu modoka nyine ni ibibazo byinshi bambajije cyane tujya mu modoka barongera baranyura mu rugo ariko ngira ubwoba bwinshi cyane nkazajya mpora nikanga naryama nkikanga mbese mbura amahoro mu mutima yego binera ikibazo noneho ahubwo sister wanjye uwo nguwo we yumvaga ngira ngo ari njyewe uteje ikibazo niko navuga kuko ntabwo yabyumvaga kimwe nanjye numvaga nyine ntazi uko bimeze nyuma yaho rero naje kugaruka kwa mama nza kugaruka kwa mama ariko icyo gihe uhitira mu Mutara nta wese ujya kwa papa oya wese ujya he wapi yaranyohereje sister wanjye ntambwigize yemera yuko wenda naba nakatira kwa papa ubu ujya mu Mutara wagiye he yarambwiye ngo komeza ujye mu Mutara ujye kwa mama wese ujya kwa mama ndagenda kitse nyine mbana na mama ndakomeza ndongera ndiga anko wanjye abibonye ko narindagije nari na urumva ko nari narakoze wa gatandatu anko abwira mama ambwira ati rero reka ntware uyu mwana njyewe mwiteho mwirerere nugira ikibazo ntuhangayike cyane njyewe reka mutware anko arantwara disi agenda ashyira ku murongo nyine ngenda numva bwa bwoba ibintu byo guhungabana byinshi bigenda binshira ariko niyumvamo abantu baba mama
Eh bitewe n'ibyo nabonye kuri ku bantu batandukanye baba mama twabanye baba stepmother banje. Ibyo bankoreye bibi cyane ibyo nakubwiye hano yantuza yankuvu mfite hano nakubwiye iyo nkuvu byagenze gute? Eh iyo nkuvu ndabyibuka numudamu witwa bamwitaga ndabyibuka yanavuye mu rugo yirukanywe n'abaturage bose kuko yarafite ubugome pe yarafite ubugome burenze ibintu byageze bikamenywa n'abaturage bose ubuyobozi bukabita buri bwo bumwirukana mu rugo ndabyibuka ko yarafite umwana nawe yari yarazanye mu rugo noneho aza kumbwira ngo ningende ngo njye gufata amata nyanywe sanga igikombe yarashyizemo hari amazi kandi hari amata menshi mu rugo habaga amata menshi ko habaga inka sanga yashyizemo amazi arambwira ngo ninjye afate nyanywe nyine ndabyanga nanze kuyanywa ahitaza arankubita gutya amfatira amaboko inyuma gutya anyigiza ahantu hari ahantu uwo bacanaga gutya n'iruhande hari igiti muri ubushyuhe bw'umuriro bukazajya buza bukagira buramba burahana inyuma nyine hagenda hasa n'umukara kugeza igikovu kigize kijeho arambwira ngo nubivuga nzakwica nyine ndaceceka papa yaza nkaceceka nyine mu minsi ya mbere yajyaga abona papa aje akanyine akatubwira neza akambwira neza nta kibazo ariko ubwo nihuse nuzo yari yarapfuye umwana wa mwana wa sister yaje gupfa so ndangije nyine ibyo byose nakubwiye ukuntu polisi yaje bakamfata ango akazagera igihe nyuma narasubiye kwa mama akaza akamfata akajya kundera sasa ango arambwira ati rero dore waratsinzwe wa gatandatu kandi nta mpamvu uracyari muto subira mu ishuri wongere ukore wa gatandatu nta kibazo kuko aho nabaga aho ngaho hari hafi ishuri hari hafi ishuri nigaga ku kigo bita ikabuga primary school niho nize ikigo nigaho mu rugo hari gutya ntihara gutya mu marembo neza ndangije ndiga uwa gatandatu ndawusoza njya mu wa mbere secondaire anko akamba hafi mu by'ukuri ikintu cyose nigeze mbwira undi muntu wese nageze nubaga mfite umutima wo kubohoka abibwira anko akazajya nganiriza akambwira ati nugire ikibazo ndahari ku bwawe uziga keretse wowe ubwawe nutabishaka kandi nutabishaka ntago nzagukundira ugomba kwiga ukiga ugasoza nkahukira se ubu urabona papa buriya azagufasha kunyigisha arambwira ati ngewe upfa kuba ndiho ntago nzananirwa kukwigisha rwose ntago bizananira nzakugisha keretse icyo utazashaka kuko yumva yari afite ubushobozi pe ndiga nyine ntangira kumva nisanzura ntangira ko bya bikomere bindi cyangwa umwana byo kwa papa nakuriyemo nyine numva bitangiye kumvamo kwa guceceka cyane bitangira kumvamo ntangira noneho kuvuga nyine nkajya nganira n'abandi nka terasitore ariko cya gikomere ntabwo kijya kibura uko bisa kose hari akantu kagukoraho gatoya ugahita wumva mu mutwe ni nk'agati wakojeje mu ntozi ugahita wibuka bya bibazo byose
So ndangije rero ikintu cyabayeho. Narize mu mbere wa kabiri ndabyibuka ankuye kwanjye yaramaze kugira yaramaze kundihirira ku ishuri avuye ku ishuri atanga school fees. So mana barangije nimugoroba yaragiye mu nka hari ahantu habaga inka zo kose gukura mu ifamu arangije ajyayo abashumba bari barwanye arangije aragenda ajyayo imodoka iramugonga nyine arapfa. Babitubwira nimugoroba ariko rero nanjye amafaranga ku ishuri ko njye nari ndi mu rugo barabitubwira byari saa tanu za nijoro twari tumaze kuvugana ngira ngo nta bantu atari yavuganye nabo na mama bavuganye byose. Nicyo kintu cyambabaje mu buzima no kukikimbabaza. Arangije barampamagara nyine barabitubwira ndavuga se ibi bintu nibyo cyangwa barabeshya nanze kubyemera pe ndamanuka byari nijoro mu gicuku byari bwije ndamanuka nta bwoba ko icyo twari dufite imbwa ebyiri aho wajyaga nyine zaraguherekezaga turagenda ndagenda ndamanuka ndavuga reka njya ahantu ndumva naramanutse nka byari saa munani za nijoro ndamanuka n'imbwa ndamanuka ndagenda nsanga abantu buzuye barambwira ngo bamutwaye ngo bamutwaye kwa muganga bamutwaye se bamutwaye ese bazi ariho ngo umupapa umwe arambwira ati wa mwana we ntago uriya muntu ari bubeho rwose ati ntago ari bubeho bitewe n'ukuntu bamugonze nyine urumva byabaye ibintu birebire numva mbuze kwihangana kwihangana biranga ndahoga mana numvaga ari we papa nabonye numvaga ari papa nabonye nubwo nari mufite hari ariko ari we wari uzi buri kimwe cyose ari we wari uzi ikibazo cyanjye cyose yego urumva nta kundi nyine uhita wiheba ukagaruka muri ya mudu ya kera yego ukareba ibyo ugiye guhura nabyo nyine ibyumweru bibiri nyine birashira turamushyingura ndibuka umumama umwe muri abo bahanti banjye arambwira nawe ahari abyumve pe arambwira ngo akagozi kari kagufashe karacitse nyine ndabyumva numva iryo jambo mbwiye nyine sinabigendaho ahubwo koko nyine kari gacitse birangiye numva nta kindi kintu cyari gisigaye bijyari ahanari isigaje amahirwe amwe yo kujya kwa papa wanjye akaba ari we undihirira ahandi hasigaye nawe agafata aho narengejeje aho yaregejeje mama wanjye urumva nawe yari kunganira papa ariko ntabwo yari afite ubushobozi ku buryo wenda agira ntabwo yari afite ubushobozi bunini ku buryo arusha papa uruhare runini ku buryo ari we wari kugira gute kundihirira mu bigaragara ndangije njya kwa mama maravuga ati rero ati urebona ukuntu ibintu bimeze ntago jyewe mu by'ukuri ntago mfite ubushobozi ku buryo nagira nakurihirira ngakomeza gutanga amafaranga ntago pe urabibona nawe ndavuga nta kibazo ati uzagende mama we yakundaga kuvuga ati ufite bene wanyu nyine hajya akunda kubikoresha akavuga ati ufite bene wanyu bo kwa so bashoboye nyine ndagenda njyayo njya kwa papa ndamubwira icyo kora ndabyibuka yampaye ibihumbi makumyabiri
ndagenda ku ishuri ugiye kiza kugera amafaranga arabura abuze biba ngombwa yuko nubundi nongera nkashaka andi mafaranga ndagenda mbibwira mama neza noneho bigeraho arabyanga biba nk'itegeko ngo kumuhata bijya mu buyobozi yego papa yari yabyanze kandi yarafite ubushobozi ntago yarabuze kuko nabo yarushaga wabonaga ubushobozi bigishaga abana babo pe ndagiye ahubwo sita wanjye mukuru ntago yari ahari ibyo byose we aba Uganda ntago ibyo byose yari ahari nyinabizi so ndagenda njyana na mama ndabyibuka tujyana mama yarambwiye tumva tugende ngendagenda amubwira akwishyurire cyangwa aguhereze umugabane wawe kuko biriya bintu afite n'undi ntago azagira icyo kinda bimarisha yego turagenda dushyitseyo mama nyine mwongera amubwira ati se yari ari kumwe n'undi madada wawe yego yari ashatse undi nyuma yego yari afite undi mugore ari we bari kumwe yego nawe yari muzima we cyangwa nawe yari oya ntago namubeshyera pe ntago namubeshyera uriya mama ntago ari umwana mubi yego ntago namuharabikira ubusa kuko hari igihe nabaga ndiyo nareba ibintu akora cyangwa se ankorera ntago namuharabika mu by'ukuri ntavuga ikintu uko kiri ucyumva nabi akacyumva nabi ntacyo ntago se umwana mubi pe arangije mama aramubwira ati rero ugomba kurihira umwana dore uwamufashaga yarapfuye yego nyirarume yarapfuye niwe wamufashaga rero rihirira umwana kuko urumva nta bandi yari afite ngo arihirira yego nta bandi yari afite arihirira abimubwira aravuga ngo nta mafaranga afite ati se wari uragira ngo bigende bite kuko mu by'ukuri ko namwigishijeho nari nshoboye noneho ngejeje byari ku ruhare rwanjye noneho nawe komerezaho mu by'ukuri ntabwo yigeze abyumva abwira mama wanjye ngo urandagisha ngo windagisha ntago ndapfa mama arabyumva arababara aragenda turagenda ndabyibuka mama arambwira ati se urasigara arambwira ati mama ndeka ngiye usigare kuko mama yaratashye ndeka ngiye usigare noneho wenda azayama yego mbona bibaye ibibazo abantu b'abaturanyi baravuga batari ko se wahaye umwana amafaranga akajya ku ishuri neza biba ikibazo bijya mu buyobozi ndabyuka ko twagiye ku kagari bakajya kumusinyisha yego gitifu aramusinyisha ku itegeko ugomba kurihirira uyu mwana akiga biba ikibazo arabyanga nyine pe arabyanga pe sinzi nuko ntarimo gushobora kubivuga neza nk'uko byabaye ngo mbishyire ku murongo biramvuna ariko nabonye ibintu byinshi ntegereza papa ngo azishyure amafaranga wapi ndamutegereza ngo azishyure amafaranga wapi arambwira ngo nta mafaranga afite ndabyuka arongera ameza 20 ndagenda njya ku ishuri icyo gihe nari ngiye nigaga ahantu ku kigo cy'abashinwa ntabwo twatangaga amafaranga menshi yego noneho ndagenda nigaho iminsi mike yanizeho nabaga ahantu nagiye kuba nkorera sixi ahantu nakorewe gatandatu primary ego nkora primary sixi nakoze mba muri urwo rugo n'ubundi njya kujya mu wa gatatu niho nagiye ndababara mbwira ati nta kibazo ndagenda iminsi mikeya ariko ndababwira numva n'ubundi birabangamye kuko ndimo kuba ahantu hatari mu rugo kandi mfite ahantu mfite n'abafite famiye ni ukubera icyo rero barantwara uwo mupapa waho arantwara amaze kumubwira abantu ba famiye arantwara biba byiza baranamukira fashangazi wanjye
kubera ati muri umwana kwiga bahano nta kibazo urumva no hari kure cyane yego hari kure pe kujya kwiga n'amaguru byari bigoye ndabyibuka ndagenda ntangira kwiga mba niga kure uretse ko hari abandi bana nyine twakoraga twagendanaga ariko hari kure mu by'ukuri ndagenda njya kwiga ndatangira numva nyine ari byiza ariko mu by'ukuri ntago nari nzi wenda ko bo haba hari ikintu batishimiye ntago nari mbizi ndagenda njya kwiga hazajya nawe aho ngaho nyine ukabona nta kibazo shangazi wanjye pena ubona nta kibazo kuko narahatahaga ako nanone nawe na bintu namuvunagaho byinshi mwena ngo mibimerezi ibi wapi numvaga yuko uko bisa kose nziga nkajya naho hariya noneho nkajya nongera nka pushinga papa akamereza ibikoresho urumva ubwo ndaho ngaho kwa shangazi papa nazi ibiva niyo bijya ntazi ngo wa mwana arimo kwiga se ari hehe yaje kubimenya ngira ngo nyuma sinzi n'uwo bimubwiye bashobora kuba yarabibwiwe naho ngaho mama aza kumpamagara se bite uri hehe ndamubwira kandi kwa shangazi nyine arishima umwana ari muri famiye nta kibazo so ndangije nyuma yaho gatoya ndibuka ko naje gukenera kujya gufata biroti ku ishuri nshya gukenera kujya gufata biroti kandi kujya gufata biroti hari amafaranga yari yabuze yo ku ishuri mpamagara akazini wanjye witwa pisi ndamuhamagara namubwira ikibazo mfite mubwira ko nta mafaranga mfite aburayo nyine mama yarayamaye ntabwo yari buyanyime pe yarayamaye ndagenda ndishyura niba byari ibihumbi umunani kirango bishoboka byari ibihumbi umunani arayamaye yose ndagenda ndayishyura ntacyo ndaza noneho numva yuko ningira ikindi kibazo nzajya mbabwira ariko ntago nari nzi ikibazo wenda kiri inyuma yaho impamvu wenda ko nabonaga ahantu ni wenda ni kwa anko wabo aho nyine kwa papa wanjye si mbona batitabira wenda nko kumusura kumwitaho kumureba nyine nanjye ariko mva binantera ikibazo ako nkavuga ntacyo bitwaye kumbe hari akabazo kari karimo ntarinzi nimusaba amafaranga rero nsaba amafaranga pisi mbwira shangazi wanjye ndavuga rero nzasaba amafaranga pisi ya sikuru fizi shangazi aranje arambwira ati noneho uze kuza nkubwire ndaza nicara ku buriri arambwira ati reka nkubwire ambwira uburyo afite abana ari batoya ba pisi uwo ngubu nasabaga amafaranga kandi we yari umumama nyine icyo gihe yari umumama ambwira uburyo bari batoya ngo babaye Uganda batsinze Mushangazi avinimwe na papa wawe ni impanga ye hanyuma uwo pisi akaba umwana we yego uwo Shangazi ni impanga ya papa arangije arambwira numva yarababaye mu by'ukuri nawe ushyize mu gace ko nari umwana mukuru wumva ndababara yego ambwira uburyo yatsinze uwa karindwi yego akabura ubushobozi bwo kujya kwiga hanyuma akizera nuza Shangazi akizera musaza we wari ufite amafaranga afite ibintu afite inka akamwizera akajya kumwita kumwiyambaza ashyitseyo ngo arabimubwira mutekereza uko bimeze undi ngo aramubwira ngo we aramubwiye ngo inka ziri hano ngo ni amata ni umuntu kuyamubwiye sinzi icyo bishatse kuvuga rero amubwira gutyo neza pe amukuza mu yandi magambo yaraje kumusaba ko
amufashirize umwana. Amufashirize umwana, umwana akajya ku ishuri, urumva ngo nugukora mu nka, wenda akagurishamo imwe cyangwa ebyiri, akakuramo amafaranga akamuheza umwana akajya kwiga. Yego. Urumva ntago mu byukuri niyo ndibaza niyi nka yabihaka cyangwa ari imbyeyi ushaka gutabara umuvandimwe ntago wareka kubikora. Iyi wa mutabara. Uko sirazenguruka. Yego. Arangije arabyanga. Cangaza urumva yagiye ababaye arababara ariko abintwari. Yego. Abintwari ashaka uburyo ki abana be baziga. Yego. Kandi koko birakunda. Yego. Bariga. Ibyo binarabimbwira atarabirangiza nararize. Ndababara. Ndavuga kumbi. Abantu ndimo kugira ndimo gushakaho ubufasha barababajwe bigeze aha papa yanze kubafasha arafite ubufasha birambabaza nicuza impamvu birambabaza ndavuga se ntago babyoroshye njye ntago nari nzi iyo bijya n'iyo biva abimbwira ariko ababaye cangazi babimbwira ababaye pe ndabibona ko yababaye nanjye ndarira ndababara nguma aho ngaho ndiga ariko urumva kuza aho ngaho nazanywe n'uwo muntu siho wenda sibo banyibwira ati ngwino ugire ngwino ube hano ngwino ugire gute ndagiye rero ndahabaye ndakomeje ndahaba ndiga ndibuka mama wanjye yanyoherereje kuri telefoni 400 ndamubwira ahantu ho tugira ho dutega tujya ku ishuri ni kure atse mutegesha ngaho ndamubwira ni ibiceri 200 ku modoka mamanyohereje 400 nkajya nyategesha n'abandi bana turi kumwe nabo bagatega hari abana twari duturanye bagatega turagiye ubwo uri kuba kwa Shangazi yego ariho mba tugatega tukajya ku ishuri urumva hari kure wabaguje n'izuba mva izuba rikagukuta wabagutashye n'imvura nyine uba utarabona inuza gutega nyine bikaba ikibazo ariko noneho abashoferi baza kutumenyera ko ari ba bana baturuka muri ka gace bataha baza kwiga aho ngaho bajya babona gutya kuko ikigo cyacu cyari kuri kaburimbo neza bifatanye ku buryo abashoferi b'amakwasiteri babonaga imunoza imodoka zihagaze nako abanyeshuri basohoka mu kigo bagahita bahagarara bari baratumenye tukinjiramo tukagenda urumva rero imodoka kugenda igaparika ku muhanda ni nka gutyo ni nka na gutyo ni nk'uko hano ari ku muhanda igaparika ukava mu modoka mu rugo bakureba nose wa mwana amafaranga utegesha yakura hehe ne mama yamaye muri iyo minsi ndibuka ko barubakaga icyo gihe barubakaga hari inzu barimo kubaka nshyashya Shangazi yarambwiraga nkamukoropera mu cyumba na mama yewe na mama n'imyaka twabanye yose arabizi nta kintu yigeze avuga ngo ngavuge ngo nabuze iki kijyanye n'amafaranga wapi ubyumvira na nibyo narinzi numvaga njye cyanjye ari kuba ari bunguri ikintu nta kindi so nza kugira rero amafaranga gutega bikomeza kuba ikibazo ariko ntibabinyereke nanjye ndaho ngaho ndi mu kigare ndangije ikintu cyaje kuba ni iki yego nari mfite atesite ngiye kujya ku ishuri mu gitondo ko narazindukaga saa kumi nkitegura kugira ngo tuze guprofita lift ya yamanuza acaho mu gitondo ndangije nditegura umupapa waho muzehe waho arangije tarambwira Imana nta bintu byinshi akudaga kuvuga wowe n'umuntu w'umukristo kuba nta kibazo arambwira ati uyu munsi ntabwo uri bujye ku ishuri hari ahantu ninda kujya
yewe numva nyine ndababaye sindi bukore teste ariko nyine umuntu mukuru akubwiye ikintu ntacyo nakikora ndabyihorera ndakomeza ndakora kuko ndibuka barafite abakozi batatu haraba hari umukobwa wabaga nyine watekaga hari n'abantu b'abahungu babiri bahabaga bakurikirana inka ndangije nijirwaho ngaho nko saa mbiri n'igice saa tatu ngiye kubona mbona papa n'abashiki be barazamutse nita ngira ubwoba ndavuga nisungu ntibasanga ari umuntu wapfuye maze kubwa ntekereje gushyitsa wasanga ari umuntu wapfuye bakaba ariho bagiye kujya mpita ntangira gushakisha ese uwo muntu waba wapfuye ninde ariko ndikomereza nyine numva yuko ari umuntu wabo wapfuye ndangije baricara baraza baransuza nta kibazo ndishima pe ariko kuva nashyika aho ngaho nibwo papa yari ahageze yego nk'umwana uba aho ngaho ntabwo yigeze avuga ati aba aho ngaho n'ibiki yego nibwo yari ahageze nyine barangije ndibwibuka banguriye fanta nabo babahereza ibyo banywa bari bahishije ibyo byahiye twicara ku meza turariye muzee waho ngaho mu rugo ahita avuga ngo rero ngo nabonye uyu mwana icyiza ari uko twamufata twebwe tumufatanyije tukamutwara agashaka haba iruhande rw'ishuri hanyuma tukajya tumufashirizayo urumva ngo kuko hano ntago bikunze yego noneho batise ibiki aravuga ngo uyu mwana afite akaboko karekare mu by'ukuri ntago nzi icyo bisobanuye yego ntago nzi ikintu bisobanuye avuga ariko ushangaze ntago yari ameze nk'umuntu utazi icyabaye mu by'ukuri hako binyuma nibwo naje kubitekerezaho biranyubera ko atarazi icyabaye numvaga atazi nk'ikintu cyabaye uwo twabanaga uwo mwabanaga uwavuga ko ufite akaboko karekare ninde ni muzehe muzehe we umugabo yego hako njye numvaga nta kibazo cyabaye ko muzehe yari umukristo ntago mbizi mu by'ukuri na n'ubu ngubu nyine ndangije babivuze gutyo babivuze akaboko karekare nyibuka shangazi wundi ndamubwira ngo none se ni ibiki arambwira ati shyuwate uri umwana ati akaboko karekare se numva ko hari ukwiba ari ukwangiza kwiba fanta yahise inanira terekazi ndavuga kumbi umuntu wambwiye ngo nindeke kujya ku ishuri ngo hari ahantu wenda kujya ibi bintu bibaye ni ibiki hari igihe satani atangirira umuntu hasi buri kintu cyose ugerageje gukozaho ikiganza satani natume kijya mbere akomeza gitsindagira hasi ndangije rero numva nyine mu mutwe biranze ndahaguruka bashoje bati umwana ni ukugenda akajya gushaka ahantu haba urumva urajya kwibana muri iyo myaka ntago byoroshye ni ibintu bitoroshye ikintu nakoze ni iki ntago nigeze nibuka kubera yuko ukuntu numvaga nshaka kwiga ukuntu papa yavuga ngo nta mafaranga afite numvaga nzakora ibishoboka byose nkiga igishoboka cyose ariko nkiga ndangije nta kindi kintu nakoze niba nafashe inifomu yanjye nshaho ndagenda fata inifomu yanjye ndagenda hafi ishuri hariho umumama umukecuru
yitwa nagiye mugiye turabana umva Imana imuha umugisha n'ubu aracyahari aracyariho aranyumva cyakora muzehe wawe yarapfuye ndahaba nta kibazo shangazi wanjye agira impungenge wundi akagira impungenge akamamagara nanjye nkajyayo rimwe na rimwe nk'uko wa gatandatu nkajyayo akambwira se mwana wanjye ubayeho gute nyirumva yari afite agatima nyine ntago kuko ni umuntu utajya uvuga ibintu byinshi ni umuntu ubaho yicecekeye wifitiye amahoro ye nta bibazo byinshi mbese uwo wundi ndangije ariko nkabireba bikancanga nkabuze ndi mu isi imeze gute ndi mu isi irimo abantu basi ariko umutima wanjye numva n'ubundi warashaririye wongeye gusubira hahandi wongeye gusubira hahandi kwa babagore yego ariko se ko umugabo shangazi wawe yitondaga kuki ayiwe wavuze kufita akagukarekare nago mbizi icyo kibazo kimbajije nago nabasha kukigusubiza nago nabasha kukigusubiza pe nyine buri mwe wese aca urubanza uko ari ariko icyo nzi cyo nuko ukuri kugera aho kukajya ahagaragara kandi iyo kutajya ahagaragara abantu ntabwo bumva ibintu kimwe yego hari ikintu ureba ari cyiza wowe kireba n'amaso ari cyiza undi akakibona ari kibi hari n'ubona kiba kimeze nabi undi akavuga ati kiriya kintu ni cyiza ni uko nguko abantu bahora n'ibyo ndagiye mbaho ngaho ndakoze ndize mbana n'abo bantu ndize ngeraho noneho sa nk'uyibagirana wenda inkuru wenda zikagera abo zigeraho bakumva yuko ndi ahantu kuko aho hantu narindi nahabaye sister wanjye tukibana muri primary ariho njya gukura amata najyaga njya gukura aya mata niho nagiye rero nabaga nari naramenyereye nk'umwana wabo mu rugo ndagenda umva narwara bakankura kwa muganga nta kibazo nigeze mpagira habe na gito pe ndangije ndagenda ndagenda hari ahantu bashakaga imishinga bafataga abana b'imishinga b'imfubyi maze kubyumva ndavuga ngo reka mporofite njye muri iyi mishinga ndavuga nimvuga nindamuka mvuze papa bizaba ikibazo bazamenya ko nari imfubyi nimvuga mama bazavuga ko nari bazavuga yuko nari imfubyi mu by'ukuri uko abana bambwiye bati wowe fata amazina abiri wihimbire natwe niko tubikora kandi hari abana babikoraga noneho ureba batakabaye banabitekereza kubikora ariko ari kugira ngo umushinga uzabafate ndangije ndagenda nkajya niyandikisha nkakoresha amazina y'ababyeyi batari abanjye nkayakoresha igihe kiza kuzagera nari mfite ikarita iriho ayo mazina nari mu wa gatatu sinzi ukuntu byageze oya nazanye nari nagiye mu rugo nduhutse ngiye kwa papa cyari mu kiruhuko kwa kundi k'umuntu aba afite intuza mare irimo ibintu ndagenda mfata mare harimo amakarita ikarita yo ku ishuri harimo impapuro noneho iyo karita yo ku ishuri hari harimo intuza ayo mazina ndangije baza kubibona sista wanjye abibonye ati ibi ni ibiki umva ati ibi ni ibiki ariko noneho papa nkaba naramubwiye kuko hari mbona nzakomeza kwiga ngo bikunde wowe shaka ahantu unyigishe ibintu by'imyuga
ndavuga uzanyigisha hari ahantu nabonye batanga 75,000 ugenda ariho unyigisha noneho nige vuba mve mu nzira nubaga nshaka kwiga ibyo bintu byoroheje nkata nshaka kazi namara gushaka kazi nkongera nkirihirira nkakomeza amashuri asanzwe kuko nabonaga igihembwe n'igihembwe kukiri byabaga ari induru kandi mu byukuri ko ntabwo navuga ngo yarishyiki ntacigeze ariho akigeze ari habe no kuvuga ngo umwenda we ngo iki ntacyo ndangije babona ibyo bintu ndibuka bantwara ku ishuri nabaye umubeshyi nabaye iki sister wanjye yarahari ngo mukuru sister wanjye yarahari arantwara hari n'umuyobozi ndibyibuka umudugudu hari umuyobozi w'umudugudu yego barantwara namuzehe ku ishuri uburyo bantwayemo ntago byari byoroshye numvaga mfite ihungabana sinzi umama witwa Flavia mama Sharon yego icyo nzi cyo azabibona arabizi byose ku murongo kuko yarazi situation zose z'umurongo byose abizi ananze Imana imuhe umugisha yego yagize neza areba ukuntu nahungabanye arabireba mbese biramucanga turagenda tujya ku ishuri tujya ku ishuri habe no gutegereza ngo abanze basobanuze baravuga ngo umwana ubashyize amazina atarabyeye ngo afite umuntu ngo afite abantu ngo benda kumutwara hanze ngo bashaka kumugurisha yego ndabasobanurira biranga bibi by'ubusa ngeze aho none ndaceceka ndeka gusobanura ndaceceka uzi yuko byateye hejuru nkagaragara nk'umunyamafuti kandi koko ibimenyetso biba bigufata ubibona ngaragara nk'umunyamafuti birangira ngiye birangira umwaka utaha abandi bana barabafashe umushinga warabafashe mvamo birambabaza n'ubwo se ikintu cyose njya gukora ku iki cyangwa ntinshu sinjya gukoraho kiranga no kubera iki yego biranyobera nyine mbahomba na gahinda noneho ntangira noneho kwa gutangira bundi bushyashya kumva yuko ngomba gucicika ndacicika pe nkumva nta kintu nkwiye kuvuga nkumva nta kintu ndi cyo nkumva mbese bajyaga bavuga ngo hari abana ngo baba mayibobo baba mu muhanda yego numvaga nk'abo bana baba mayibobo njyewe sha mva bandusha agaciro numvaga bandusha agaciro nkavuga se basi habuze n'usa ngavuge ngo ufite ikosa igaragara ariko basi reka ngutware urihirire bikanyobera mbiyo nk'umuntu utazi ibyo ari byo mbiyo none ikintu cyaje kuba naje gufata ndabyibuka ko naje kureba amabirote yanjye n'ibitabo byose ndabyibuka mu mashoni yari ahari mbikurayo mfata ikibiriti ndabitwika ko numvaga nta kintu bimariye ndabifata byose ndabitwika mama Sharon ati se ubikoze ni ibiki ndavuga rero nta kintu bimariye ntahabe na gito birasa ndabyihorera nyuma yaho nza kugira ariko kubera ibintu kuba byinshi mu mutwe hari ibyo nagiye ndengamo yego hari ibyo nagiye naruka kubera ibintu kuba byinshi mu mutwe cyane ndangije noneho numva ntakaje icyizere cyo kwiga numva neza kiratakaye nza kuba narindi kwa mama mbwira umupapa umwe hari umupapa utwe duturanye twakundaga kwita anko ndamubwira anko ko hari ahantu hari ishuri ry'imyuga wanyigishije imyuga nkayiga
kubizi ko anko ari we wandihiraga agapfa kubizi kumozi wabinkoreye yego nago ngeze ati ndakunyumva yarambwiye ati genda urebe aho hantu hanyuma umbwira amafaranga batanga ndagenda mubwira ibikoresho umbwira amafaranga y'ishuri haragenda ibikoresho ibikoresho by'ishuri abishaka amereza school fees sasa ndagenda ku ishuri ndagenda ndize tugenda ndize ndize nyuma yaho gato ngiye gusoza nibwo namubuze nimero ye nibaho biranyubira ariko nkomeza mfite icyizere ubu nta kibazo mfitanye no ku ishuri nta kibazo imana nifasha nzongera ngaruke nige soze yego birangira gutyo ndabyihorera nzakuza nzakuza kwa sister wanjye turongera tubanaho gatoya wahundi n'ubundi twongera tubanaho gatoya yarakwakiriye yaje kongera kukwakira ariko njyewe ni ukuri nta mutima nari mfite ngiye umucira urubanza kuko urumva iyo ufite umutima wo gucira urubanza ahubwo usubira n'ahantu kuko ubuzi icyo wakoze kandi ubu uri umwana ufite ubwenge naragize naragiye ngarukayo nsa n'umukozi wabo bari bamaranye igihe akajya ambwira ati mana yanjye ko nkureba uko bakuvuga ko atari ko nkubona gutyo turabana turamenyerana nyine anyisangamo mu by'ukuri akajya anganiriza buri kimwe cyose akambwira ahantu byaje gupfira rero wenda bisa nko kwinjirira umuntu aho kwa sister nawe aje kuba ikibazo gituma njyewe mpavu mama haje kongera kuba ikibazo yego haje kujya kuba ikibazo kitari kinini ariko nacyo ndeba kishobora kuba kimbangamiye ndahava ndagenda mbana n'umwana turabana mbese ni inzira ndindi cyane tugenda turabana n'umwana genda menyera nza kugira gukora hariya kwa nuza kwa nza gukorayo muri munoza mu bitabo nkurayo mbona akazi umuntu witwa Rudasingwa ari umugabo witwa Rudasingwa wo mu ADPE washakiye akazi nanjye nazi twigeze twakira kwitorero ryacu nasengeraga muri nuza muri Victory ego ndirimba mu rufatiro haza kuza bavuga butumwa rero yego haza n'abantu bagize baba kameramani bafata intuza aza muri abo rero tuza kongera guhurira inaha yego yitwara bakiriye baba kwa pastor tubakorera iki cyose tuza guhura Rudasingwa niwe waje kunshakira akazi birakunda bwo mu myaka ingahe kinumva nari ifite nka mama 20 sinzi hari nindi ndangije ndagenda ndakora nyine ngira amahirwe ndakomeza mbana n'umwana ko umuntu ngenda nisuganya gake gake ngenda mbona hari utuntu tuza gutyo saa rero igihe cyaje kugera sister wanjye yari yaragiye aza kumpamagara anshakira ahantu yari ari kujya kwigayo stage njya gukora stage njya muri training ndiga aho yagize neza Imana umugisha ndiga ndayisoza nyamara kwisoza ambwira ngo ngende ndakenda nyine narebaga n'ubundi bita ntago byari bimeze neza ko ntago nta kintu kigeze kimera neza wenda ngo ubwe ngo hari abantu wenda ngo ufite abantu ngo bankunda ngo ufite abantu uwapi ntago nigeze mbona umuntu wenda navuga ngo umuntu ngo arankunze uwapi numvaga abantu bose ari babi amahirwe nari nsigaranye nayo kuvuga ngo
wa mubyeyi wagutwise amezi 9 at least numvaga ari we ibindi byose numvaga nta kintu na kimwe umuntu nigeze mbona mu buzima uwambereye mu buzima navuga ni anko nuko nyine Imana nayo itashatse ko dukomezanya akansiga ariko niwe wari wabashe kunshyira mu murongo mwiza muzima yego no so ndangije mvuye nyine ndongera ariko nza ngira ndwaye mu nda numva mbabara mu nda numva ndarwaye nza kugera igihe ndi aho ngaho mu nzu ndibuka ko hari umuntu waje umuntu wantwariye ibintu nanone antwarira ibintu pe noneho ndeba kujya gukomeza niruka ku bintu numva nanameze neza bimbera ikibazo nza kurwara sasa rero ibyo numvaga nita ibintu byoroshye nkarwara igifu nkabyumva numva hano mu mugongo noneho ndi mu nzu njyenyine hari ukuntu najyaga mba ndi mu nzu nkatera induru cyane numva nashaka andi majwi natera induru kugira ngo wenda numve ko naruhuka mu mutima natera induru nyine natekereza wenda ndi nka njyenyine bituma nsa nkwigira hirya numva n'abantu ntarimo kuvuga ngo wenda nawe urimo kuvuga ngo ese gate si bimeze bite ngo numve wenda ashishikariye nkavuga ko se kubera iki abantu bose nzajya mbegera ari kubihomaho noneho nkumva umutima urambwiye ngo wowe jya mu nzu wenyine bikazamo ikintu kikamfata kikandiga najya kuvuga ako nyine nikanga natera induru cyane natera induru ku buryo hagiye najyaga gusenga najya gusenga ikintu kikamfata gutya kikaniga ngeraho numva nkavuga ati mpana nta kintu rwose mba nkwiriye no kuvuga pe nta kintu nkwiriye kuvuga nta nubwo nkwiriye gusenga se Imana ibahe iranyumva jyewe nkumva Imana ntinyumva nkumva nabibaho mama ndaceceka ndamwihorera nawe uko anyihore wenda n'abavandimwe baba bamubwira bati wenda uriya mwana se bimeze gutya nkashinga amenyo ku mutima nkaceceka ibyo waba wenda icyo waba mvugaho kibi ntacyo byabaga bintwaye ntacyo nari nafunze umwuka nyine ndabyihwa ndaceceka ndavuga uzavuga azavuge ako nkabura numva afite ubwoba gusa abantu bazajya babona abantu bamvuga batanyiyumvamo noneho umuntu umwe araza arambwira ko twari duturanye araza arambwira ati rero impamvu buriya biba buriya ni uko mudahuje habwo se niyo mpamvu nyine nanjye bikanyobera ati ni uko mudahuje niyo mpamvu ariko nararize niba hari ikintu nararize amarira agera hanshiramo nkajya ngenda umuntu yajya avuga si mwumve ku buryo nagendaga mu muhanda ku buryo nigeze igihe kimwe nigeze kuba ngenda mu muhanda imodoka ikazi ikamfungira amaferi ntayumvishije umutima wanjye ndi mu bindi ndi kure nza kuba rero ndi mu nzu njyenyine ndarwara hari umwana twiganye umwana twariganye arangije ahantu yari ari babaga ahantu bibana na musaza we arangije aza kubwira abantu baho arababwira ati se hari umwana umushuti wanjye ararwaye ari mu nzu wenyine rero kuvuga kurwara ntabwo narwaye ngo mbyihererane nararwaye mpamagara mubyara wanjye witwa Ntambara ndabimubwira mpamagara undi nyine pisi ndabimubwira ndabibabwira ukuntu ko bimeze ukuntu ko ndwaye ngo papa arababwira ngo nzohereza amafaranga ngo ndaza kumwohereza
imbarambwiye ngo araza ngo araza kunyohereza 100,000 kuri telefoni nk'ejo nabonye 10,000 bayahereza ama amafaranga bayahereza ntambara kazini wanje ngo ayamereze arayanyoherereza nyine urumva niyo bamuhaye kuko ndabizi neza ko nta n'igiceri ari gukuraho abari yama ndabireba numva nyine mbuze hahandi uburukuntu kubigenza noneho nugikora n'ahandi wakoraga uricaye ndangije ikintu nakoze wa mwana yaraje arambwira ati rero yajyaga aza akarara mu rugo aje gusenga akaza aharara aje gusenga kuri nari negere urusengero we aturuka kuri arangije aragenda abwira umama wabanaga mama arambwira ati umwana ararwaye abo wenyine arangana gute arambwira ati mba turi mu rugero rumwe turangana arangije uwo mama aramvugisha kuri telefoni nta nubwo nari meze neza arambwira ati se muzaza ne na Mutoni hano turagenda ndagenda njye ariko nameze neza ngiye gutaha arambwira ati fati itike ugende ndagenda ndibuka umumama ariko mbere tutaramenyana nagiye kubona mbona ubwiwe ku giti cye anyoreje amafaranga 30,000 ntago yakoraga yari yarahagaze ku kazi mbona ubwa nyuma hashize ibyumweru 2 anyoreza 25,000 mbese ndimo kubara amafaranga yamaye bitageze mu kwezi 100,000 akambwira tumva genda ujye kwivuza uko yabimbwiye nkagenda nkajyayo hakaba hariho undi mama nawe wahoraga afitiye impungenge cyane no kugeza kuri izi saha witwa Jackie urumva mama Bobo agahora mfite impungenge nawe niba ari kujya kwa muganga akambwira tukagenda ujye kwa muganga mu by'ukuri ntabwo ugiye nari nzi ngo mfite ikihe kibazo bise ndwaye ikihe kibazo numvaga ari igifu cyonyine cyandenze ndangije ndagenda ahandi barambwira bati noneho uze ngwino ndagenda njyayo mbayo mva baramvuza hahandi nagiye ko baramvuza papa yitwa Ngoga baramvuza pe bishoboka ku buryo anagenda urebe ahantu namaze imyaka 3 yego ahantu namaze imyaka 3 covid iraza iza ngira ngo nkigerayo noneho umuntu wari urwaye ndarwara batazi ngo bimeze bite nkajya kwa muganga bagapima bakavuga umwana afite ikihe kibazo nundi ibuka ko hari n'igihe nagiye kunuza ngira ngo biri hano nakweretse amahano ari amanuza yo muri MRI arabikweretse hariho izindi mpapuro sinzi niba nagiye kwa muganga barampima banshije muntuza mu cyuma ndabifite ngibi hano sinzi niba biboneka yego barambwira ngo use ngo ko ndeba ngo ugiye kurwara kanseri umva uzi ko nahise ndemba kandi nari nijyanye ndaremba neza bwanjye kanseri noneho ndagenda ntangiye gusakinga ibimenyetso bya kanseri mvuga ko umuntu agira ashiraho umusatsi noneho kwiyakira birananira nari nyira aho ngaho ngenyine none natangira kujya nsokoza umusatsi kwa kundi usigara mu gisokozo tayari mvuga tu niyo mvuga ko se mana basi niki nagukoreye gituma urimo kunkora ibingibi noneho ngera aho mva ku bantu ndavuga ngiye kubaza Imana ndagenda ndabyibuka ndagenda njya ahantu byari nijoro ku rusengero ndasenga urusengero bararukingaga icyo gihe njya hanze ndasenga ndavuga Mana babari umbwire ikibazo mfitanye nawe yego nicyo kibazo mfitanye nawe gituma nta bantu mfite nta muntu mfite umbwa ngo basi Paul wanjye wa hafi wa famiye ngo numve basi ndamufite
basi se niki nagukoreye gituma wowe nibura abo bantu bagenda ukabankuraho ariko ngasigarana ubuzima ni gice ndabaza mana ndavuga mana abantu hano hanze birwa bica birwa bakora ibibi birwa bakusambana birwa birwa mbese birwa baroga ako bafite ubuzima baranshanga najyaga najyaga njya ko ndimo kugenda mu muhanda nkikanga navuze cyane nkavuga ku bundi wa mana ubundi ubaho gutyo noneho ndi hahandi naragiye handi muri rwa rugo najya kugira agahenge imana yo mu ijuru navuga ngo icyo banyimye nicyo batari bafite ikindi kintu ndashimira umumama wawe uko nagiye numva nawe ubwo yajyaga mbwira ati iyo abantu hari abantu gusa bambonaga bakavuga ko ndi umuntu mubi ariko nta kibi cye na satani uko umupapa yari ateye niko n'umugabo niko n'umugore yari ateye bose mbese ni bamwe nta mutima mubi icyo bakwimye icyo batari bafite Imana mu ijuru izabamembere izabamera umugisha kandi mparanira yuko nanjye nzabitura ndangije bibaho ngaho urumva covid yaraje noneho sasa ndarwara bundi bushyashya noneho njya narwara neza ariko nari naramaze kumenya ikintu cyo ndwaye nari naragiye guca muri maraye ndagenda banyandikira maraye ndagenda njyayo nyicamo nyiciyemo barambwira ngo nyine igifu twumvaga aricyo gifite akabazo barambwira bati inuza akanuza iyi gallbladder agasaba k'indurwe yego ariko najyaga mbyumva nabo bakoragaho gutya bakoraho gutya hari akantu kameze gutya umwijima gutya waratumbye warabyimbye cyane ako kantu rero kakandya ako byatangiye ndibwa nkajya ndibwa nk'urusenda ibintu binyokera gutya bize kugera igihe bikura birakura cyane nyine ndagenda nyine ngiye kwa muganga bankura ku munyu bankura ku isukari bankura ku mavuta bankura ku mata biri ibintu byose by'amaproteyine ntago nari nemere n'ibishyimbo byose ntago nari mbyemere kubirya ndibuka ko nariye imyaka ibiri kuko nariye inuza nariye dodo zitarimo umunyu batogosheje yego umva umwaka wose ninuza n'igitoki bitarimo umunyu umva ibyo bintu yego ariko nyine umva ibishoboka byose bagakora ibishoboka byose no muri covid kwa kundi bafungiranye abantu ngo nta muntu wemereye kugenda niguma mu rugo njyewe naragendaga nari mfite icyangombwa kinyemerera ko ngomba kujya kwa muganga hakaba hari umumotari ugomba kunkura mu rugo akanjyana ibyo byose nibo Imana ibaho umugisha noneho ibyo byose byarabaga njyewe nkabitekereza nk'uko kusuba wenda bano bantu bafitiye umugambi iki nyine nkumva ntibibaho ko nta bantu bashobora kugira ko ngiye kunkunda yego ako barabikora nsanga nyine hari abantu bavuga ngo ni abakristo ngo barakijijwe n'umuntu akagupushinga ngo ujya gusenga ariko wamureba imikorere ye wareba ukabona afite agakiza ko ku magambo gusa mu by'ukuri nabyo nibura nabo babashije kunega amatwi nubwo ntasohoye ibintu byose ngo ngende mbisohore byose kuko najyaga njya kuvuga ikintu nkarira bari bazi yuko noneho ntakivuga nta bintu byinshi bifite byo kuvuga nkacicika bakambwira se niki cyakubabaje nkacicika ese wabaye iki nkacicika kugeza igihe wenda nk'umumamaje umama we yari yaramenyera akazi akancukuza bikarangira mubwiye nk'ikintu cyambabaje mubwiye nk'ikintu cyambabaje namubwira niba ari ukumfasha kurira tukarira niba ari ukumbwira pole ihangane akambwira nanjye hari ibyo nanyuzemo
gutya ariko rero ibyo birarenze akambwira yego akambwira ati ariko bijya bibaho ko satani abasha kurwanya umuntu yivuye inyuma akambwira ati rero ati n'ugusenga cyane akambwira ati umva nkubwire niba ntarasenze narasibye nageze aho ndarorera rwose kuko iyo mana nibinyumva yego ikabizi ko yandemye niba yarandemeye ijuru izarima niba yarandemeye kuzimu nako izakuma kuko byose biri mu biganza byayo uravuga uti sinzongera gusenga ntago nzabyongera ndabishyihora bambwiye kujya gusenga nkabireba nkabireba nkavuga ndajya gusenga se ngo nibura numva ijwi ry'Imana igihe kimwe rero ndyamye igihe kimwe ndyamye ariko nari ndi njyenyine nabitarutseho ndi njyenyine ndagira nza kubona mbona nk'iyo imboni yerekwa aka kenshi ibintu byajyaga kuba ibintu byajyaga kuba nabonaga hari ukuntu bisa nk'aho biza nkasa nk'ubibona kuntu wenda simbehe nk'agaciro cyane ariko bikaza kuba arabivu nkabibona ko ari bya bintu nabonye igihe kimwe ndyamye ntarasinzira nari ndi njyenyine nakundaga kuba mfite bibiliya uburiri abo bantu barabizi nakundaga kuba mfite bibiliya ku buriri ko nari mbabaye cyane cyane yego najya kubona nkabo ngiye kubona mbona hano hejuru ku ijuru nk'uko wabona hano hejuru handitseho umurongo muri Yesaya ariko sinabibona neza ngo ndahagarara ngo ndavuge ngo se Imana ngo ni ibiki ndimo ngo biko ntarimo kubibona ubwa mbere ndabaza sinabibona ubwa kabiri ndabaza sinabibona noneho ubwa gatatu ikiganza cyongeye kwandika nibwo nabonye Yesaya 54:6 nibwo nabibonye nyine numva ni ibisanzwe sinabyitaho ariko kumbi ntago nari nsinzire byo gusinzira ngiye kumva numva urushyi rurankubise gutya numva nk'umuntu arankubise ariko numva nk'akantu karantwara k'agatotsi numva umuntu arongera arankubise nk'urushyi rw'umuntu kandi nta muntu wari uhari hamaze umwanya wundi njye kumva numva urushyi hano gutya aha gutya numva noneho birankubise cyane mita nshiguka ariko ijwi riravuga ngo haguruka wicare usome ndahaguruka mfata bibiliya n'ubwoba bwinshi ndimo kureba ko nta muntu uhari cyangwa uwo muntu hano harakinze ndasoma yego mbona amagambo meza icyo gihe nari ndwaye nari meze nabi nibwo muri iryo joro nibwo nibuka nongeye kugira akantu kameze nk'umunezero muri njyewe numvishije amagambo mu by'ukuri nubwo nari mfite iyo bibiliya najyaga nsoma muri Zaburi kuko ndibuka hari umuntu umwe yari umushuti wanjye yego nta muntu umwe yari umushuti wanjye twa Murenzi yigeze kumbwira ati uzasome yari umwe ADEPR ati uzambabarire usome Zaburi igitabo cyose ndakihata soma igitabo cya Zaburi ndakihata bishoboka ndavuga hari impamvu uyu muntu yambwiye ngo nsome iki gitabo cya Zaburi ndagisoma nicyo gitabo navuga nihase gusoma nubwo navuga ngo nsa nkaho ntabizi ako cyo narakihasemo ndagisoma akambwira ati ugeze hehe usoma ugeze hehe ndabisoma by'ukuri urumva muri Zaburi ntabwo umurongo wari urimo ako nawubonye gutyo ndabyuka ndasoma numva ngize ubwoba ariko ngira ibyishimo mu mutima ngira kwishima mu mutima numva ngaruye nk'icyizere numva amagambo arimo ahumuriza ariko nyine ntago ibyo wari urimo ntago bibura kongera kugaruka wongera ukumvuzanya bwa bwihebe burongera buragarutse nyuma y'igihe ako nkajya nibuka wa murongo niyo nanditse nko kuri nuza nkwandikamo nawandika nkawandikamo so igihe kimwe haza kugera igihe rero aho abantu twabanaga bari bafite akazi pe keza biza kugera igihe bitakimeze neza ndavuga rero ubwo nanjye maze koroherwa ndetse ntago nzagira nzabashyiraho stress zo kuvuga ngo bamereze ntago bibaho
ndangije ndavuga ngomba gushaka akazi uko bisa kose ngomba gushaka akazi nkareba ukuntu uko mbigenza nkakora ariko natekereza ko nize ko ngarutse nyuma gatoya hari gihe najyaga igihe cyageze nabona abanyeshuri bajya ku ishuri nkarira gusa nabona abanyeshuri bavuga ngo bagiye ku ishuri baritegura nkagenda nkajya mu cyumba nkakinga nkarira abuzindutse ngiye kubera iki kunigeze nanirwa kwiga kunigeze mbura ubwenge nkari no kugeza kuri izi saha ntabwo bishobora kumvamo wabarye mu makanga mu wa gatanu nkarira nkavuza induru nkumva biranze kubyakira bikanga ari andi mbana n'abari abantu bo mu rugo nabanye nabo navuga ko ari mu rugo ko nababaye igihe kinini ntawigeze agira nakora ni ahantu nakoraga amakosa bakabimbwira urumva ni hahantu nabaga mfite ikibazo bakabimenya mbere y'uko ngira icyo mvuga urumva umuntu nyine hari ukuntu bavuga ngo umuntu iyo ujya kumukosora ntabwo ari ngombwa ngo ujye kumwirukansa ahantu hose ngo urimo uramuhana ushobora gukosora umuntu ucecetse kandi akamenya ko yakoze ikosa akihana ushobora gukosora umuntu wamwicaza ukamubwira ati ibi n'ibi muri kumwe muri babiri ukamubwira ati ntabwo ari byiza akabyumva ndabashimira ko bambera ababyeyi beza ibyavuzwe byose ntabwo nigeze mbyitaho no kugeza kuri iyi saha n'ibivugwa simbyitayeho na nubwo kuko nabonye yuko isi ihora izenguruka umuntu ashobora kuba ari ahangaha undi nk'urugero umwe akazenguruka akaza kujya akamusanga hahandi nta mpamvu rero umuntu umwe yarambwiye ati iyo ushaka gukira ibikomere byawe ndavuga rero njye nta kuntu nakira ibikomere kuko niba hari ikintu nzi kibaho niba umuntu yankunze uyu munsi n'urugero ntabwo biba ko umuntu ashobora kugira gukomeza kunkunda nyine ni ibintu numva ari byo ngomba kwakira ko abantu ari babi gusa numva ko abantu ari babi gusa ariko nongera nibuka yuko ikintu kibabaza kikanga umuntu ari umubiri we iyo umubiri wanze umuntu nicyo kintu kibi naho umuntu kuvuga ngo yakwanze nicyo ngeraho nkumva nta kibazo tuzagenda abantu n'indyarya tuzahura duseke nimara kugenda uvuge ati uriya mwana ibi n'ibi ariko ntacyo bizaba bintwaye kizi ngewe n'umutima wanjye n'imana yanjye nta bindi so ndibaza ubuzima bwose nagiye ncamo ndabyibaza ndavuga mana kubera iki ngewe ntashobora kuba nagera kuri ibi ngibi muramparanira kuvuga ngo imana izamfashe nimbona ubushobozi isaha n'isaha naba byaba bimeze bite ngewe nzasubira kwiga kandi bizakunda ubwo nabashije kugenda nakira ibintu mbona bimbaho ibintu mbona by'amagambo byinshi cyane bizakunda nizeye imana yo mu ijuru hari igihe gusa n'ibirebire hari igihe umuntu agira ibintu byinshi muri we yagiye abona uzi ko hari igihe uhura n'ibintu bikaruta imyaka yawe ufite cyane ibyo bintu bikaruta imyaka yawe ufite ukumva mbese ntibibaho nta n'undi byigeze bibaho gusa uko ngenda hari ukuntu ugenda ureba nk'ubuhamya bw'abantu bakakubwira ukabona wenda hari ibintu biriho ako wareba umuntu ukabona wenda arakurusha nk'ikintu kuvuga ngo akurushije kuba afite abavandimwe bamuri hafi bumvikana nawe bavugana nawe ni birebire sinzi niba nzagira wenda n'abacumbikiye hano yego
Amacumbikiwe hano wenda nzakomeza n'ibindi byaje nyuma. Turaza tuzafata igice cya kabiri kugira ngo wenda abantu bazagikurikire nacyo cyane ko ari ibice bibiri ngira ngo ni igice cy'ubuzima wabayemo bwo kubura ababyeyi iruhande rwawe bakaguteragana mu miryango bikaza kuviramo no kubura amahirwe yo kwiga nk'uko byagakwiriye nk'umwana w'u Rwanda. Ariko kandi minatewe n'amateka ngira ngo twagiye tubyumva hari byinshi wenda utabashije kuvuga bitewe n'uburyo wenda n'umutima w'ugikomeretse ariko mu bintu abantu bumvishije nuko umubyeyi atigeze burushoze kuva kera ubwo ndavuga papa wawe kugeza uyu munsi ariko akaba atarabashije kwishyura amafaranga kugeza ku rwego bazana n'ubuyobozi bakamutegeka kwishyura nabwo bikaba ibibazo ngira ngo hari ibyo utatubwiye ubwo igihe geza kwishyurira amafaranga y'ishuri igihembwe kimwe wajya kumwaka yandi akabyanga nabyo bikongera bikaba ibibazo hanyuma ugiye kuri mama nabwo abura ubushobozi warubonye nka anko nawe yitaba Imana hanyuma utubwira n'ikindi kintu gikomeye uburyo wagiye gushaka amafaranga cyangwa se uburyo warihirwa na Shangazi akaza kubwira amateka y'ibyabaye utaranavuka babyita inzika. Inzika iyo ni inzika ikomeye cyane ariko kandi nawe usubije amaso inyuma ukabyitekerezaho wumva ko ari ikintu gikomeye kubona musaza wawe kwima amafaranga yafite yarakomeretse nawe ayafite ukajya guhiga amafaranga wenda ashobora kuba yarahigiye no mu nzira zitari nziza byanashoboka ariko kugira ngo abana bige umwana akagera akiga ibintu bikanagenda neza umwana akagira ubutunzi akabaho neza hanyuma ibyakubayeho ibyamubayeho nawe bikahita bimubaho direct umwana akabura amafaranga y'ishuri akagaruka n'ubundi urumva ni ibintu aha ntekerejemo ikintu gikomeye yuko icyo ubiba ukiri mu isi byange bisarura byange bikunde uragisarura niyo mpamvu abantu mudukurikiye nimuzajya mukurikira ubamya nkungu mujye mushaka uburyo mwakuri isomo mu byo mwumvishije iyo umuntu abibye ikintu hano mwisi byange bikunde agomba kuva mwisi agisaruye agomba kuva rwose akinyweyeho kuko byagenda kose ibintu rwose Imana ifite ukuntu yabiteguye niyo mpamvu tuba tukwiye kubaho mwisi tubana n'abantu bose neza kuko uko byagenda kose nudasarura ibyo bibye umwana wazabyumvaho byange bikunde uri uwanyweye ku nkongoro muze wawe yateguye ikindi ubuzima wabayemo bwose nakomeje kumvamo yuko ntabwo wigeze wegera Imana cyane mu bibazo byose wahuye nabyo icyakora aho watubwiye uti wigeze gusenga Imana urayibaza uti ni iki dupfa koko niba narabuze ababyeyi nkabura umuntu umwe wamba hafi mu muryango wowe byibura kujya utambaye hafi ni iki dupfa ariko ntabwo ari uko Imana imeze ijambo ry'Imana riravuga ngo mwese abarushye n'abari mwe nimuze mutsanga indabaruhu urumva Imana yo ahubwo yari iteguye kukwakira muri ibyo bibazo ahubwo ubanza utarayegereye iyo uza kuyegera iba yarakuruhushye kandi kukuruha si ukukwigisha kukurura si ukubona amafaranga y'ishuri kukurura si ukugarura urukundo rw'ababyeyi ahubwo kukurura ni ukugukuraho ibikomere ni ukugukuraho ibikomere umutima wawe ugacya kandi mu bigaragara umuntu nkurikije uko nakomeje kumva n'uburyo nakurebaga ibikomere ntibirashira biracyahari pe bivuze ngo rero ukeneye kwegera umwami Yesu cyane kugira ngo akuruhure kandi kwegera umwami Yesu cyane ni ukugira n'abantu b'Imana hari abantu bakorera Imana by'ukuri rwose wegera bakagufasha nayo mpamvu mbere y'uko dusoza niwo mwanzuro ndi buze gufata uraza kuduha nimero yawe kugira ngo abantu badukurikiye bafite umuhamagaro wo kuganiriza abantu personally cyane cyane kugira ngo barusheho kuruhuka imitwaro ndetse bongere kubwirwa urukundo rwa Yesu bazaguhamagara ndabizi neza ko kuri zabo nicya baba bahari ahari uyu n'undi mugisha bahawe wo kongera gukorera Imana uduha nimero yawe ariko kandi mu gice cya kabiri harimo ubundi buhamya bukomeye cyane bw'ubuzima urimo uyu munsi wa none ntekereza ko uzabitubwiraho nangiye kubikuvugira ariko reka uzabitubwireho ariko hari ubwo bigeze ushakisha ubuzima
aribyo uzatubwiraho ariko uyu munsi nanone biza kwanga biza kwanga kugeza ku rwego waje kwisanga uhagaze gutyo yego bisa simbivuze neza waje kwisanga nta kintu kimwe ufite ubwo ndavuga ibiko ibyangombwa byose umuntu akenera kugira ngo abashe kubaho ubwo ndavuga imyambaro ibyo kurya aho kuba aho kurara byose wisanga nta kimwe ufite kandi uri umwana w'umukobwa ukeneye kugira ubuzima ndetse n'iterambere ngira ngo nicyo gice cy'akabiri uzatubwira ntegeza ko nicyo gice cyari buze kutubwira uko ubuzima bwawe uyu munsi buhagaze ariko mu ncamake uko mureba uyu mwana w'umukobwa witwa Yvonne nuko ameze nyine ushobora kumaza turi burara hehe bikaba ikibazo ushobora kumaza turi burara hehe bikaba ikibazo ariko reka tureka zabitubwire kugira ngo abantu b'Imana barushaho kumenya ubuzima bwa hano mu isi kandi abantu mujye mukunda kumenya n'ubuzima nk'ubu ngubu butari bwiza kugira ngo mumenye ko ahantu nk'angaha mu buzima bumeze gutya naho Yesu ajya ahiheshereza icyubahiro harimo ibintu bikomeye cyane azatubwira nanze kuvugaho byamubayeho ageze muri Kigali aje kuhaba ari we wenyine noneho ubuzima buramukubita byuzuye wenda azabitubwiraho hanyuma mwumve niba hari ikintu mushobora gukuramo kandi ndabizi neza yuko Imana igitunyuza mu buzima bukakaye kugira ngo abantu bazabwigiremo bitume barushaho kubana n'Imana neza ndetse no kwisunga Imana reka rero duhe nimero yawe hanyuma tuze gusoza n'isengesho hanyuma turarikira abantu kuzakura igice cya kabiri urakoze nayibabwira 0782 2023 85 yego 04 yego aha Yesu aguha umugisha reka dusenge rero niba nta kindi kintu wakongeraho ikindi kintu wenda nakongeraho na mu hari ukuntu nibirebire wenda tuzabiganiraho hari wenda hari nka message umuntu abafite hari nka audio umuntu abafite ukibaza ukabwira se niko byakagombye kugenda mu byukuri hari umuntu uvuga ngo afashije umuntu wa ugakora nk'ikosa rimwe bikaba ikibazo gikomeye cyane kandi mu byukuri wa muntu wakabaye kumuhana ubwawe akakumva akakumva akihana so sinzi rero Imana imbabarire kuko hari umuntu umwe wigeze twigeze dupfa ibintu arambwira ati ubwo ngubwo ndakuzi niteguye kuzumva uko uzagenda udusebya birambabaza cyane gusa muri ibyo mu byagerageje gukora Imana imuha umugisha yego reka mu mezi abiri byagerageje gukora Imana imuha umugisha nta kindi yego reka rero dusenge dushimira Imana hanyuma ko kwiza kw'Imana gukomeze kubana nawe Imana turagushimiye cyane yuko uri Imana ibasha gukomeza abantu bageragezwa bose ndagushimiye cyane kandi ko Yvonne umukunda kandi cyane turamusengiye tumusabira gukomera no kwambara imbaraga hanyuma umube bugufi kandi ibihe arimo ubihinduremo ibihe by'umunezero niko muri Zaburi handitse ngo twishimishe ibyishimo bingana n'imisi watubabarijemo Imana nyire imbabazi Imana nyiri humure ibe bugufi bwa Yvonne kandi umuye gukomera rwose hanyuma ikomeze kumwegereza Kristo kugira ngo arusheho kuba wowe Imana yifuza kuba we ndagushimiye cyane kugize neza n'izina rya Yesu amen.